imodoka yanjye bayikwe. Imodoka nsohoye mu gipanga ari nzima ubuse umuzamara yishaka kanye. Abunza mu mera z'imodoka ngayimanagura akajyaho yatsa yatsa ubu imodoka yanjye bayikwe. Imodoka iba ikikwe. Imodoka nkuye mu rugo ari nzima ubuse uriya muzamu nawe ndaza kumwirukana. Iyo idatubutse ipine usanga inaniye. Yes boss. Uri umukanishi? Yes. Waje ukankora imodoka se? Yego boss. Imodoka yanjye yampfiriye aha ngaha. Nyikuye mu gipanga ari nzima inje nza nkataka tukuntu ibigize ikibazo. Ufite ikihe kibazo se? Nicyo mu mapine? Ndi gutwara nakata iburyo ikabigiye ibumoso. Ehe. Nakata ibumoso ikabigiye iburyo. Nicyo kibazo ngo kanye gusuzume. Nisuzumire. Boss nabibonye amapine y'imbere bayashize inyuma aya nyuma bayashira imbere modoka yawe iri mambaga irimo kugenda mambaga asibyo byose ni mambaga reba ibirenge ibitsitsino byawe n'ibyo birenge reba ukuntu urusarubeti waruhinduriye rwose wo wankorera iki boss niko zikoze nawe ndabona izi nkweto zikoze nawe ndabona nacyo mari igendera Boss, randa buri jako mbanyikoze. Na cyumariye rwose igende.